Igahlaho. Murao cyane. Umeze neza. Umeze neza neza. Iyi style noneho uri mu Nyafrika. Ni made in Africa. Made in Africa kabisa. African fashion. Ninde wakwambitse? Nagiye hano ndabigura tu. Wowe ntabwo ugira umuntu kwambi? Keretse muri video cyangwa muri show. Ndabona ikindi kintu cya hatari. Ariko inshuro nyinshi nanyenze kureba ibintu byiza. Okay, wihitiramo. Igo, mbere yuko dutangira kuganira ku bintu byinshi, ukora iki kugira ngo ugarde itaye yawe ukomeze umere gutya? Mbwira. Ukomeze ube fit. Ndagerageza gukora siporo nubwo atari cyane. Hanyuma nkirinda kugira ibiro byinshi cyane bitewe n'ukuntu ndeshya nanone byaba ari bibi. Ubu ngubu ufite bingahe? Ntabwo mbyibuka neza kuko nari ndi kurwana no gusubira nko kuri 90 kuko 90 narabirengeje ejo bundi kabisa muri lockdown. Igore, uri gukora amakorabo menshi muri iki gihe. Kubera iki? Ni inspiration iri gutuma ukora amakorabo. Wakoze Respect, ukora Imbeba, wakoze Farewell. Album yanjye ya mbere yari iriho indirimbo 16 ariko muri izo zose ugasanga korabo ari indirimbo 5 cyangwa 6 zitarenze, izindi zisigaye ari izanjye gusa. Ariko navuga ngo ubu ndashaka gukorana n'abandi bantu kugira ngo bigire balance nziza. Album ya kabiri nayo igeho bamwe mu bahanzi batigeze bagaragara kuri album ya mbere kandi beza. Bivuze ko ubu ngubu uri gukora album ya kabiri? Ndi gukora album ya kabiri kubera ko For Real niyo nayo iri kuri album ya kabiri, niyo ndirimbo ya mbere ibanje gusohoka kugira ngo tuzinjire muri event mwabonye ibigiye kuza uko bihagaze. Igo, uri gukora kuri album ya kabiri, hari indirimbo waduhayeho kandi hari iziri kuri album ya mbere tutari twabona, uri kubiterwa n'iki? Nabitewe n'uko The Ben yari ari kuri gahunda yo gusubira muri Amerika, ngo biba ngombwa ko dushutinze dusanga nta n'impamvu yo kubika proje nziza turayisohora, ahubwo n'izindi nta kabuza tuzagenda tuzisohora, cyane cyane ko bitari ntavuga ngo buri umwe wese yabashe kugura album ku mbuga internet kuri Spotify, Deezer na iTunes, ntabwo ari abantu bose babashije kugeraho. Ariko kugira ngo bigende neza n'abakunda za ndirimbo, mu minsi iri imbere nshobora nko kuzashyiraho nkazagenda nsohora kamwe kari kuri album ngendana navanga na album nshyashya. Bivuze ko kuri album uyu mwaka ugiye kurangira uduhaye n'indi ndirimbo? Bigenze neza, ariko abantu baracyakunze For Real. Nimbona bakomeje no kuyikunda cyane bizaba ari byiza cyane. N'izindi zizaza kuko indirimbo ziba zihari muri studio, turakora buri munsi. Inspiration ije ushyida kubitse nk'indirimbo ku munsi kabisa. Igo, reka twivugire kuri Fare, gukorana na The Ben byaje gute? Ese ntabwo byakugoye? Ese warabyifuzaga cyangwa ni management yawe yabigiyemo? Narabyifuzaga. The Ben yari umuntu wanjye kuva ncuranga, nkunda kubibwira abantu. Biza kurangira abaye umuntu supporting ibintu nkora, bivuze ngo yaririmbaga indirimbo zanjye muri concert ziwe, nanjye nakuze ndirimba indirimbo ziwe ntaratangira kuririmba. So The Ben rero Respect kuri we, nta kindi namuvugaho, kandi ndamushimira ko yamfashije nanjye tugakora indirimbo nziza, kandi akaba ari mu bahanzi beza dufite kandi bakomeye muri iki gihugu. Uze ko byoroshye gukorana nawe kuko mwari musanzwe muzi nawe? Byaroroshye ko ari umuhanzi mwiza, ariko nanone byaroroshye kuri njye kuko nari mfite management, ntabwo Ben ari izina ritoya ku buryo utagira ibintu agusaba. Okay, for real story irimo biba bivuga ngo iyo ukunze urakunda koko, iyo ukunze urakunda ntabwo uzamera nk'aba ex bawe. Noneho iriya story yose irimo muri For Real ni inkuru mpamo? Oya, ntabwo ari inkuru mpamo, ahubwo ni inkuru iba ku bantu. Akenshi iyo nkunda kuririmba ibintu biba muri sosiyete, niyo mpamvu uzasanga iyo umuntu yumvise indirimbo kuri radiyo muri kumwe ahita avuga ngo ngo uyu muhanzi yarandirimbye, ukagira ngo ni ikindi kibazo. Ahubwo ni uko uba waramuvugiye mesaje we atabasha gutambutsa mu bantu. Rero twe turirimba urukundo, ariko urukundo nanone rugira ibice byinshi cyane bigize umuntu. Uyu munsi urishimye, uyu munsi urababaye, uyu munsi hari inyungu runaka wagiriye umunezero mu rukundo. So njye rero ndirimba ku rukundo ndufite, ariko ni abantu benshi bafite urukundo ariko batarabona abakunzi. So rero uzi ko afite urukundo arabizi neza, bihamya ko umunsi uwo azakunda
azaba ari umuntu nyamahirwe kabisa kandi for real. Bivuze ko uwo ukunda utamufi. Ntamufuhira. Utamufite. Yeah, nje ntago mufite. Bivuze ngo ahubwo nzakunda arahirwe. Okay, arahid. Iga turimbire kuri for real gato. Iyo nakunze ndakunda for real. Sukwikina rwose mbande real. Uwo nzakunda arahirwa. Ahora seka abamutoni. Call Mr. Lover. Jewe iyo nakunze ntakava. Nkukunda habona. Ntawe utabibona. Mbonye wanyibeshyaho. Kagira ngo ni bimwe by'ikigali fite umutima ukunda nanjye binera ubwoba yeah yeah if I give you my love nuzarukinisha nk'aba ex banjye yeah igo urakoze cyane kereka niba hari message wifuza kubwira abanyarwanda abagukurikiye bakurikiye Sunday night muri rusange ubundi nkagushimiye ndabashimiye aba namwe Sango Star nshimiye n'abakunzi banjye bakomeje kunyereka ko bakiriye neza for real bakomeze bayikunde basharinge bakore subscribe kuri YouTube imizigo myinshi irahari nabwiye ko mbarusha imizigo hanyuma ikindi ni uko mbakunda kandi twifuza gukora ibintu byiza kurushaho respect yeah album ya kabiri ryaye next year urakoze.